Papa, papa, dore morankubwiye. Ngora nkubwira ukanga kwemera. Uyu munsi nako nakwemera. Oya ntago nakwemera. Uyi bibi yange ntago yatwitse. Niko. Aho rero uzongera kunyita umuntu w'umuturage ngo nimbate ntago nsobanutse. Reka nkubwire ndimba. Kuva uyu munsi kuzageza iyindi tariki ndi umuhamya wabyo ndakaze uri umusirimu urasobanutse urisa isu nabisinyira urubuga reka mbere niko rero buriya nanjye busigaye mwemeza niko wabonye ukuntu iriya divayi abantu bayikoze ukuntu bayisukaga ukuntu bangeraga baka amaguru y'inkoko ukuntu bakoraga ku gasozi ukabona umuntu w'umugabo arimo arakoma intoki ari umugabo umeze nk'ijisho ryinshi ibi samake wabonye isamake ukuntu yari yumutse ariko noneho byagize abantu bagera mu minsi mikuru ukagira ngo iwabo ntibiha oya uzavuga ngo ndimbati wangaye ikindi ubu ngubu ubu nsigaye nkazi oya ndakwemera rwose uri interinasiyonari harya ariko harya papa sava harya yanzu perezida wa repubulika wa amerika abamo harya bayita ngo iki wayite house se iyo ngiyo buriya rero nari nateguye wabonye ko nari nateguye kuba iriya wayini wayiti wayiti wayini iriya wayiti wayini yiteranwa nyine n'iriya nzu nyine ya yuriya mu perezida wa muri amerika ahubwo reka nkubaze wanyu ugenda amahanga menshi ukabusobanutse nta muntu mujya mumenya ntaryo ho muri iriya nzu yeza iriya y'umujya perezida wa amerika nyine white house kugira ngo nyine ube wampuza nawe hanyuma nandike ndepoze y'ubundi njya kubategurira none se ubu niwe wabonye ukuntu ntegura ukaba wabonye ukuntu nkaze ukaba wabonye ukuntu nemeje abantu urabona nsigaje iki kindi uretse kujya gutegurira uriya muperezida uba muri iriya ariko nawe n'abamukorera njyewe nshobora gutegura wabibonye ko nshobora gutegurira abantu benshi icyarimwe wabibonye ko nshobora n'iyo abandi baperezida baza kumusura ubwo naba ndi imbere cyane ni njyewe ubategurira ariye ntegura inteko ya buri gihugu uwaturutsa ku buryo buri wese yibona yangeze ku rundi rwego abahamagara ntabakerewe kuzara halo ariko se wa muntu we urambiwe ni iki ariko se wakitonze ubu se ndimutse se ubu hari aho ngiye ariko se wa mugabo ubu mpaguruke n'intoki n'amavuta y'inkoko ku ntoki ngo ngiye mu gasanduku kanjye bureke fesi ngo mvanemo amafaranga nkuzanire ntabaga waretse nkabanza ngaherekeza abashyitsi hanyuma ubundi ibindi nkaza nkakwishyura ariko ubwo uzi agaciro kari muri bureke fesi yanjye uzi impapuro zirimo
uzi imitungo yanjye irimo, uzi ibyangombwa byanjye birimo. Wibwira ko njye kuzisiga amavuta rero ngo ndashaka kwishyura. Itonde. Ariko se njye abantu nk'amwe muranyobera. Mbega ubu ngubu waciye ibikuba, uraza sujyaye? Uraza ujyaye? Watumiwe nande? Ose kandi nindo tumuraka. Pasava wahora niki? Abantu bubu wagira ngo umutima wabo wavuye mu gitere kwa bwo uraza ujya mu birenge ubundi niho bagenda bakandagira. Ngo nori kunyishyuza ra. Nori kunyishyuza ziranya matwarishye. Ese. Bantu nta nubwo umuntu agira cyangwa yihakabanga nta namasanga harashira. Ahubwo akasaba uriya rero umuntu agirwa n'uwe urabizi nawuterwa rwa yiteguye nubwo ubonana uyu munsi wanjye nawuteguye ukaba warushimye ko nawuteguye neza uriya hari uko nari nabiteganyije nari navuze nti ndajya ndeba abantu basobanutse buri wese ngende ngira icyo mubwira yabyimba ubwo rero we nari nateganyije kubyimba inkoko inkoko ziriya nkoko twariye nyine ukaba wazibyimba hanyuma ukazishyura nkaza kureba n'abandi ngende nambwira abandi bose nabo buri wese akagenda agira icyo abyimba icyo agira icyo abyimba umuntu yarabyitewe nangaze ntabwo inkoko ari menshi ni ntabwo ari menshi da urebye nagiye ngereranya ndavuga nti ntaza kugora abantu ibintu ngiye nafata bike bike nubwo bitabaye bike nabonye byahagirira abantu n'ibihumbi 35 gusa ko se urumva ari menshi ukavuga ngo nishyure ibihumbi 35 se ubonaje mbyiteguye amafaranga se nayakuraye none urabona biri bugende bite ese biragenda bite ni njye wabibaza koko none se buriya papa sava ko ari byo umuntu abavuga buriya washikuraga inkoko ufata iminopfo y'ifi umira wayini uzi ko biri bugende bite se twari twitabiriye umunsi mukuru wawe ese uranyishyuza amafaranga nyakure ndishyura inkoko ndishyura inkoko ubu se na reka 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 ta ariko se reka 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 ariko si ariko rero reka nkubwire papa sava none se ntabwo ari mu mwabiriye se ntabwo ari mwe mwanyweye se hanyuma se watutumye niba nabatumiye se nabatumiye kugira ngo nyine nari kurora gutegura umunsi mukuru se wa bidi yanjye kubera iki se utashyira mu gaciro ariko se kubera iki utashyira mu gaciro hanyuma ngo nawe urebe icyo wari cyo wabuze ndagukubita wumva mwibwirira niwe wantumye ndagukubita wumva numva urareba ndagukubita mubwiye bimwe wantumye by'uko ziriya nzoga ari uri buzibyime arafata aranigagura urareba uko angize reka nkubwire uretse no kukubita genda nibeshe ndagushyira sibaho urariye inyamuramira guye imyijima wariye idahiye urira ku cyokezo ubutorero bw'inkoko bwose uramira guye urangazwe nzibe none urangije siba kumpimbukira ariko se yabaye siba nzibiki ntabwo ari wowe wampaye umwuka kandi reka nkubwire agasaza ndaza kugutera ngiye gukubita hasi ngiye uraza kumbona ntugire ngo ni kare reka ngukubite njo ngo none uhita upfa none izuba riva urumva gushyiramo agasaza agushyiramo ntugire ngo nakwihoreye ubu none ho pima nkwereke ngo pime bigenze bite nyine kumwe wantumye kumwe wantumye ngo ngende mubwire ko ziriya nzoga ari we uri buzibyime nabaye nkimubwira aranika reka nkubwire rero se nibyo ngibyo uje uzana umuntu uretse no kukubita ngiye none uca kuku kandi agakwesa umuka ngo Urebe ubusaro mutumye none ngo ngoze ngo no anyishuze kaje kamenguka imbere kabango nadike ngo nadebetse ngo nabyimbye ngo nagize warangize ukandika ndimba none se utabaratse n'ukunize njya yunda ku
Ibyo nakubwiye nagusobanuriye wowe uyu nguyu nawe uko nari mutumye intumwa ntabwo yicwa intumwa ntabwo siko se namubwiye ntabwo ari gukubita umuntu kubera ko mutumye ahubwo ari kuduka binyibariza ndimba ubu nahabigeze muratumira abantu baze nimurangiza ngo nibikoremo ubundi zo bidi ngo ni bidi harya izo bidi zawe urinda kwisumbukuruza gato namataje uzanye ngo white wine uzanye red wine uzanye amaprimus uzanye inkoko uzanye amafi byose abantu baravangavanga muri iki cyaro cyacu koko ibyo bintu by'urwiganwa wateguye ibyo ushoboye ukareka no kurya kurarwana n'abantu iyo bakwizima ukavuga tukagutwerera none warangiza ugakora bije ibintu ushoboye ariko ntugire nuko yanize ndimbati nuko ndimbati yanize ibeshe ariko nkwere nuko ndimbati ubeshe nkwere cecekana ya muzeni Fasoni nimugashikikira amafuti wendi kosa koze nukugukubita ndagukubise se ko njana ringiye kumushiramo ahubwo njye niba batamfata ngo urebe ibyo nabyo sibyo niko ndimba tujye tuvugisha ukuri urategura ibintu udafitiye ubushobozi urwo rwiganwa muri iki cyaro ukoze ibyacu ukaduha umusururu ukaduha urwagwa haboneka ko kabyari tukagasoma ibyo bintu urisumbukuruza ku buryo abantu barisha inkoko ifi koko tubanganisha imitwe asubwo ku buryo umunsi mukuru wanjye wa bidi wari kugera nkabyihererana ubikosa nuko nabatumiye none se niwe ari kureka nuko nabagaburiye neza mugahaga byarutaga kandi mukaryoherwa afesha ariko ibintu muha mukoze sibi ari kureka tukamutwerera akicara akamenya ati mfite fiti yangaya akabari yakotereza ikintu tutaganyiriza ni impanuka zagiturumbuka ariko ibingibi by'iminsi mikuru urabipangira mfite iki fitaya nta iki ngiye kinini kuna tuvunganisha umutwe Aho ni mumbemo rero noneho dukemura icyo Sunize ntago nzongera Ubuzajya utegura ibintu uvuge ngo nafatirana abantu buri wese arishyura Ariko hari igihe umunsi mukuru wazongera kugera noneho hari icyo mfite wenda sirongere kubagora Ariko subwo kwambwiye ngo ngiye ngo ndishyura 35 by'inkoko kwa nini se Nakanyana se Ariko burumva muzajya mufatirana nimukadutureho ibintu Nakanyana Ngiye ntayo nakwishyura Urumva None si kirego cyanje cyuko yanize Ikirego cyo Musenge ntiwankubise ngo nimanuka twigendere Nese papa sava ubwo muragiye nyine nta kintu munyunganiyeho Nese navuga gutumva Jyutegura ibintu ubishyira kuri gahunda ntimukaze muduturaho ibintu Urumva Ntimukacumuganisha ngo nguyo nguyo ututsumuna akakwihorera iyo ututsumuna akakwihorera abagufitiye plan B Ariko rero mwarimo kwiri ariko guca bugufi tukareba uko tubigenza umvikana niyo ntumwa zawe none se boss kujya faranga mwarimo fa genda nawe ngiye kwizuza